Ibihe byiza kuri mwese mukuru cya BTN TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 29 kana 2023 Perezida Paul Kagame yakiriye ambasaderi bashya baturutse mu bihugu 12 mu karere ka Kicukiro murenge wa Gatenga abanyeshuri ga muri kaminuza bishe igisambo nyuma yaho bari bamaze kwibwa mudasobwa ndetse n'ibindi bikoresho byo mu nzu rero ngiye cy'isamu 8 n'iminota 2 niho numvise induru ivuga urabona ntabwo genere kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze ariko nyine abo mbana nabo nabashije kubabwira nabo ni umukecuru burukuntu abigenza aragumye turumva yereje mu gitondo rero ngiye kuri butike rugurisa nsanga intumbi byaryamye naho mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango umugabo yasanzwe mu nzu yimanitse aho abaturage bavuga ko yahise ahasiga n'ubuzima Tuwe kaze mukuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Maripa Niyonkuru ndetse na Yves afatanyije na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma mbyutse ku makuru ushobora kwisanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri tariki 29 kanama 2023 Perezida Paul Kagame yakiriye ambasaderi bashya 12 baturutse mu bihugu bitandukanye aho rero bamugejejeho impapuro zibemerera guhagararira ibihugu byabo bakaba rero baturuka mu bihugu bya Malta, Ethiopia, Algeria, Korea, Ubudage, Pakistani, Israheli, Guinea, Bahrain, Zambia, Eswatini ndetse na Iran. Aho mu murenge wa Gashonga mu karere ka Rusigizi mu nteko rusange yabaye ku cyumweru tariki 27 Kanama umugabo yitwa Mukeshimana Fiacre yakubiswe n'abaturage ukugeza apfuye bikekwa ko ngo yaba yararoze muturanyi we Akimana Ernest uyu Mukeshimana yarasanzwe acuruza akaba ari mu murenge wa Gashonga abo mu muryango we ndetse n'abaturanyi avuga ko ku itariki ya 27 Kanama uyu mwaka kimwe na bagenzi be yitabira inteko rusange cyakora ngo witwa Nyandwe Variste yaje kugwa hasi abo mu muryango we badukiranya kwigendera baramukubita kugeza apfuye aza kwahagarara sinzi ukuntu narebye noneho mbona Mukesha Imana Viakeri ari hano hepfo kuri iyi nzu hano gutya noneho bari kumuhondagura noneho rero bigenze gutyo noneho sinzi ukuntu nazamutse ngera hano Mama se kugera guhagarara hanga hano ubundi mpagaze ndi kureba kuri iyi poto sanga ngo murwaye ngararwaye bwaho mbona aravumbutse arahagurutse aramutikaguye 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 imigeri aramuhondaguye mana nkuko Yesu bamubambye ku musaraba nyagasari mana yanjye bamuza kumurisha amagara bamurambika muri uyu mukungu urabyo amenyo bamukuye amenyo umutwe bawe ushanjaguye umuntu twiceranye aza kugwa agwa areba hano gutya yaguye abari haruguru baza baje kumwegura noneho mbona nanjye kubera nta ngufu mfite ntari bubafashe
noneho nicuma ngana hepfo ku yipoto mpagarara hano uyu mubyeyi ahagaze uyu ruri igitangaza ahubwo nahoze numva induru zivuga ngiye ibyo nabonye n'ibyo ngibyo ariko nyakwigendera we nawe yari yicaye yegamiye iriya poto kandi mukuri uretse ko nahoze numva abantu baza bavuga ati pepura yesu pepa ko ntanazi no kubivuga buriya nyine babikoze bafite icyo bagamije nawe se umuntu yabagiye mu nama nk'abandi agatorwa mu bandi akaba ari wowe wicwa abandi bari kureba ubona nta hari impamvu buriya nyine ibintu bateguye umuntu akirukanga yo wirutse bakakwirukaho paka bakwicane n'urubyaro urumva hari ikindi babagamije ubu ngo mu muryango bavuga ko bafite impungenge zo ko bashobora kugirirwa nabi bakaba basaba ubutabera ndetse n'umutekano twagasabye uburenganzira bwo gutura neza ariko mbona hano ntabwo baduha ndavuga nti badushakira umutekano ariko nabo baduhemukiye bagahana kuri iki kibazo cyo kumukesha imana ashobora kuba ari umurozi dore cy'abaturage basubije BTN TV byagiye bifuka nabanje kujya mbyumva ariko umuntu kwanga wese akwita umurozi sinzi bavuze ngo umuntu ni umurozi ntabwo hasigara n'umwe yarezwemo ibyo byigeze bibaho yigeze bibaho bavuga ngo haruze umuntu yigaga muri kaminuza ndetse haza n'umurenge baramufunga ariko ubwo rero sinakurikiranye urubanza rwe ariko se ko yahise afungurwa basanze ari urubwa nuko tubyumva se ko ataranduga ngo wenda ngo navuga ngo yandoze umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashonga Nyirangiye Ndahimana Mathilde avuga ko batanu mu babigize mu ruhare bamaze gutabwa muri yombi cyakora ngo ntibyari bisanzwe ko muri uyu murenge umuntu akubita umuntu kugeza apfuye ako kaga koko karabaye ejo bundi ku mugoroba uwitwa Fiacre Mukeshimana yagize akaga ko gukubitwa nabo mu muryango w'umuntu wagize ikibazo ahita yitura hasi baragagara abo ngabo nabo kubera hari mibanire mibi bari bafitanye bahita bagumuka baramukubita ubuyobozi bwari buhari buratabara bubamurura habo bagizi ba nabi bamwohereza gutanga ikirego ariko kubera ko nyine bari bamuviriyeho indi mbwa mugumukanye yaviriyemo gupfa kure ejo kuko kugera ubu ngubu hamaze gufatwa abakekwaho kuba baragaragaye muri ibyo bikorwa bagera kuri batanu bashyikirijwe RIBU sitasiyo ya Nyakarenzo Gitifu Nyirangiye Ndahimana akomeza avuga ko agiye gusanga ibimenyetso kugira ngo baragize uruhare mu rupfu rwa Mukeshimana abe yabihanirwa cyakora BTN TV yagerageje kuvugisha bamwe mu muryango ukekwaho gukubita Mukeshimana kugeza apfuye ntiyabasha kubabona Akimana Ernest BTN TV igashonga mu karere ka Rusizi amakuru yacu tuyakomereze ku kagari ka Nyakabanda ya mbere mu mudugudu wa Nyakabanda aho mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri hasanzwe umurambo w'umwana uri mu kigero cy'imyaka 20 yishwe bikekwa ko yaba yishwe n'abagizi ba nabi Ndahiro Valence Pape amakuru twayamenye mu masaha ya 12:00 tuyamenyeshejwe n'inzego z'umutekano zari zihawe n'ababyeyi b'umwana babamenyesha ko basanze umwana wabo mu gitondo amanitse mu mugozi supanete aziritse amaboko n'amaguru yapfuye amakuru y'urupfu rw'uyu mwana Abikunda Cedric imyaka 20 y'amavuko warutuye mu kagari ka Nyakabanda ya mbere mu mudugudu wa Nyakabanda mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 29 z'ukwezi kwa munani aho yasanzwe muri annex y'iwabo yaboshywa amaguru n'amaboko ubundi amanikwa muri supanete ari byo baturage bacingiye bavuga ko uyu mwana atiyahuye ahubwo yaba yishwe n'abagizi ba nabi ubwo twahageraga twasanze abaturage agahinda ari kose bacitse urukendero mu ijwi ryabo basaba ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera ngo dore ko yari n'umwana wacishaga make byari nka saa 12 nibwo nabonye umubyeyi wenyine ahamagara mudugudu ahamagana n'abashinzwe umutekano umuntu wagiyemo niho basohotse bambwira ko yapfuye umwana wabo bamwitaga Cedric yarangije segonderi
bambira ko yiyahuye nyiheshyizwe mu kazi. Warusanzwe muzi? Oya nuko nagusendaga ko haca bambwi ko yaganaga ariko nasanga nzi umuntu yabagamo hano ntabwo nzi izina rye. Ndabyutse none mu gitondo nari ndi kwiborosa. Ngeze hano mbona iyi modoka mbazi ko byagenze. Bambwira ko ari Cedric wo mu iki gipangu wiyahuze. Cedric warusanzwe muzi? Nari nsanzwe muzi ariko nta byinshi nari muzi. Yajyaga aza kumpahira hariya kubera ko nakora gutuma hariya nta kindi kintu nari muzi gusa yari umunyeshuri nta kibazo nzi yari afite kindi kidasanzwe sibyo ko nabonaga bamutuma ababyeyi be ahoraga ari kumwe na papa we na mama we ikindi kibazo nari muzi kidasanzwe. Ntabwo twigeze tubasha kuvugana n'ababyeyi ba nyakwigendera kuko agahinda kari kose, ariko amakuru y'urupfu rwe yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyakabanda ya mbere Hategeka Godanse, aho yagize ati: amakuru twayamenye mu masaha ya saa kumi n'ebyiri tuyamenyeshejwe n'inzego z'umutekano zari zihawe n'ababyeyi b'umwana babamenyesha ko basanze umwana wabo mu gitondo amanitse mu mugozi supanete aziritse amaboko n'amaguru yapfuye. Ubu rero inzego z'umutekano RIB zahageze ziri gukora iperereza kugira ngo babashe kumenyekana icyateye urupfu rw'uwo mwana. Umutekano wari usanzwe uhagaze ute muri aka gace? Umutekano wari uhagaze neza muri rusange, nta bibazo bidasanzwe bihari. Bamwe mu baturage batuye umwana ashobora kuba yishwe kuko nta kuntu yabuka amaboko n'amaguru yiyahuriye. Ntabwo natwe twabimenya, nibyo abantu batekereza, ariko inzego z'umutekano RIB iri gukora iperereza kugira ngo babashe kumenya icyamwishe. Nta muntu mu by'ukuri ufite amakuru y'impamo kuba yamenya impamvu niba yishwe cyangwa niba yiyahuye. Inzego ziracyakora iperereza. Aha kandi yashimiye abaturage batanze amakuru ku gihe ngo mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB bugikomeje iperereza. Icya mbere ni ukubahumuriza by'umwihariko umuryango wagize ibyago, bihangane bakomere. Ikindi ni ukubwira abaturage yuko bagutangira amakuru ku gihe, kandi turanabashimira ko bayatanze. Ahasigaye bumve batekanye, umutekano urahari. Ni ibyago nyine biba byabaye, kandi ibyago nyine biza bitunguranye, ariko ntabwo twavuga ngo hari ikibazo cy'umutekano kidasanzwe. Bahumure, inzego z'ubuyobozi zirahari n'iz'umutekano dufatanyije. Ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu, inzego z'umutekano zari zikomeje ibikorwa by'iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera, ndetse n'inshuti n'abavandimwe bakomeje kuza gutabara uyu muryango mu gihe byari bitegerejwe ko umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro by'akarere ka Nyarugenge. Uwiteka mugenga wa byose atuza aheza nyakwigendera. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Naho umuryango wa Silas na Elizabeth utuye mu mudugudu wa Mutura urashimira ibitangazamakuru bya BTN TV kubwo ubuvugizi bakorewe, ngo nyuma yaho babaga muri nyakatsi, ngo none kuri ubu bakaba bari kubakirwa inzu. Jacques tushime. Uwose Kagire Masiras na nyina Kamanzi Elizabeth batuye mu kagari ka Kanyundo umurenge wa Mudende w'akarere ka Rubavu bashimira ibitangazamakuru bya BTN TV kubwo ubuvugizi bakorewe, bakaba ari kubakirwa bakuye muri nyakatsi. Ubwo twaganiraga nabo batuganije muri aya magambo bagira bati: kandi kubabwira ngiye ndacyese Kagire Manda cyari muri nyakatsi amaso yanyu aberekana amwe murabona ko atari neza none siko baciye nyakatsi, ariko bo bakaba banayirimo ubwo baba babayeho neza kandi bakiri muri nyakatsi. Icyo gihe abaturanyi babo batubwiye ko ngo bahangayikishijwe n'ubuzima bw'uyu musaza n'umukecuru ngo bagituye muri nyakatsi, ari nako bagaragaza impungenge ku icumbi bacumbitsemo rishobora kubahira. Urabona nk'ubu ni ibyatsi kandi ni igihe cy'impeshyi cy'izuba, nk'umuriro ukegera biriya byatsi byatwika inzu. Urabona nabo noneho umuyaga gwateye ni ugucana, noneho umuyaga gwarangiza gugahuha umuriro gurajana muki mu nzu y'ibyatsi ugasanga hiriyemo n'umukecuru. Uyu Nyirakamazi Elizabeth ndetse n'abaturanyi be bakomeza bashimira BTN TV yabakoreye ubuvugizi bakaba ari kubakirwa. Turashimira BTN uyadukoreye ubuvugizi bwo kugira ngo uno musaza ave muri nyakatsi.
turashimira abanyamakuru badusuye barakoze baraza badukuye habi baratuvuganira mana tuva muri nyakatsi nyakatsi twari twarayihezemo twarabuze ingufu kubona ko bamwubakiye ubona mu nzu imeze neza perezida wacu yokasheje yokahoraho imana izamuha imigisha azahora tuyobora ahundi twari twa yataba Kagame ndaho twari tuzava muri nyakatsi twari tuzayikugwamo n'ikindi ngufu dufite urukureba turi umukecuru n'umukambwe nyuma yayo imirimo yo kubakira uyu muryango isa nayo ihagaze uyu mukecuru nyina Kamanzi Elizabeth ndetse n'abaturanyi be bakomeza basaba ubuyobozi ngo ko bwamushyikiriza amabati nk'uko bwabimusezeranyije n'amabati nigo tutari twabona ariko bavuze ko bazakora icyo gikorwa ngo amabati nego tukagabona ubu huko biri rwose ikiri kubura ni amabati amabati ntibaragemeye naho ngo bagomba kugaza no bakamusakarira akaba mu nzu nziza ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindangaberike umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mudende yagize ati ubushobozi bubonetse umuntu yamuhaye amabati akaba yasakara Imwe mu nkingi eshatu Leta y'u Rwanda yubakiye muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyira mu bikorwa umugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye ikaba ari inkunga ibafasha kwikura mu bukene Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Gatsibaho mu gitondo cy'ukuru uyu wa kabiri ngo umugabo wari warinjiye umugore utuye mu murenge wa Kabarori ngo yashatse gusahura ibyo biri mu nzu batabyumvikanyeho ngo ahitamo gukataguru uyu mugore n'inzembe ngo aho yamukase ku nda kandi uyu mugore yari atwite Umuyange Jean Baptiste uriya yamukebye ku kaboko nanjye nyabakunda ni imana ikinza akaboko na ubundi buri yashaka kuvana muri ya mwana kandi ari wamushyize muri iyo nda ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri aho umugabo witwa Niriniga usanzwe yarinjiriye umugore witwa Nige n'utuye muri santere ya Kabarore avuga ko ngo yaje muri uru rugo agashaka gusahura bimwe mu bikoresho byo mu nzu uyu mugore bitewe n'uko uyu mugabo ubwo yamwinjiraga avuga ko nta gikoresho na kimwe yigeze azana akamubera ibamba akamubwira ko nta gikoresho ashobora gusohora muri iyi nzu ibyatumye uyu mugabo afata umwanzuro wo gufata urwembe abanza kwikebagura mu kiganza Anzake arangije yahuka umugore waramukebagura ndetse akebagura n'umwana wabaga muri uru rugo aho bigaragara ko yaragamije kubakuramo umwuka dore ko nabari ko babigarukaho yaje nyine ko muri iminsi yari yaratwaye imyenda ye noneho ko nari mfite matora ebyiri ashaka gutwara matora imwe ngo nyimuhe ndamase ndaguha matora yanjye mu buhe buryo Kuna waje nta kintu ufite ukawarazanye imyenda yawe maturanye ndayiguhaye iki ndazifata ndazibitsa nsigarana kandi kamwe gato aje avuga ngo ntabwo nkaryamaho ngo ntibyashoboka ngo ntabwo nabaho na matura ngo kandi ntabwo nza tuzatandukana uko byagenda kose arangije aravuga umwana wanjye yararaye mu baturanyi mu gitondo nyine mvuze indoro abantu ntibahurura arabanza nanjye afata akantu bakoresha inzara agashaka kukantera mu mihogo ankatira hano birangije ndamugase urashaka iki ufite ikihe kibazo arangije aravuga icyo nshaka ngo situzatandukana ngo umwe azaba ari umurambo ngo n'undi ngo ari muri gereza afata urwembe rwari ku meza gitondo bwanakeye duhagaze ku rugi kajya duhirika ngo twigireyo uyu mwana akajya mu ngango ntago ngo ntago ngo wagende utavuje mu wanjye ngo ukora wamugize gutyo arangije aramubwira afata urwema nyina ashaka urunyebeshe arufite mu ntoki sinzi ukuntu yarwinyebeshe mu ntoki amaraso arava ahita natwa arukatisha umwana wanjye nanjye ahita arunkatisha ku nda Abaturage bari bahuruye bavugaga ko batunguwe no kubona uyu mwanzuro uyu mugabo yafasheho gukebagura abantu nkaho ari gukebagura inyamaswa bityo bagasaba inzego zibishinzwe ko zamukanira urumukwiye Igihe rero ngeze ahangaha ndebye uyu mwana numva agahinda karanyishe nagize no kurira cyane kuko muri gihe numvise hari impinduka ibaye mu mubiri wanjye numva birambabaje cyane hanyuma rero uyu mugabo wakoze ibi bintu akwiriye guhanwa agahanwa rwose ku buryo
igihano cye kigaragara umuntu wari wese w'umunyarwanda agacika kumena amaraso y'umuntu kuko ayamenetse yaramenetse kandi n'ubu imitima yacu yarahungabanye ntabwo ibintu ari byiza akwiriye guhanwa n'amategeko ariko ibintu yakoze ntago dushingiye kubwo tubibonye n'uyu mudamu nkuko bavuga ko yaratwite tusanze uyu mugabo ibintu yakoze bitabaho rwose mu kigihugu cyacu turimo cy'u Rwanda rwose ibintu nkabiriya rwose bajye babitangirira mbere reba uko byagenda kuko yakoze ibintu bibi by'amarorerwa kugira ngo afate abana bakebeshe inzemba bakebeshe imisho ya rwose ibyo abantu abaturage bose ntibari bahari bavuga ati ibintu umuntu yakoze kugira ngo afate abantu akebagure nk'uke binyamaswa cyangwa n'iki n'itungo se ubu yakebaga koko ibintu birababaje namwe nk'abanyamakuru mujye muturebera mu tube hafi rwose nubwo turi abagabo ariko hari aho umuntu agomba kugera akagera ibyo yirinda kuko ibi ntabwo ari byo ni amarorero Rugaravu Jean Claude ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore avuga ko iki kibazo bakimenya bahise bihutira gutabara cyakoze ngo uyu mugabo yamaze gutabwa muri yombi mu gihe aba bakomerekejwe nabo boherejwe ku kigo nderabuzima ngo bitabweho uwo mugabo yinjiye umugore umugore afite umwana w'imyaka 13 yamwinjiye afite umwana w'imyaka 13 bivuze ngo biragaragara uwo mugabo yagiye urwo rwaragunaniye yaje kwinjira ku wundi urumva ntabwo bamunaniye afite ingeso nziza arangije akeneye amashimwe ku gucana inyuma umwe aramukubita mukebesha urwembe ndetse n'umwana wari ugiye kubatabara cyangwa se kubakiza nawe aramukeba twageze nk'ubuyobozi rero twamufashashije inzego zibishinzwe yakomeje kandi agira inama abafitanye amakimbirane mu ngo zabo kuba bakwihutira ubuyobozi bakagisha inama ndetse ngo byaba ngombwa bakaba abana batandukanya dore ko akenshi abagirana amakimbirane ndetse ashobora no kubyara urupfu usanga ngo yaba umugabo cyangwa umugore aba amaze igihe abihigira ndetse anabivuga ko azavutsa ubuzima mugenzi we Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo karere ka Ruhango murenge wa Ruhango mugabo yasanzwe yimanitse ahita ahasiga ubuzima mahoro Samson mu rukerera rwa mu gitondo mu mudugudu wa Karehe mu kagari ka Bunyogombe aha ni mu karere ka Ruhango humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo ni inkuru y'agahomamunwa iyo umugabo witwa Gahanshimye Mukiza Emmanuel wari uri mu kigero cy'imyaka 47 uyu mugabo wamusanze mu gisenge cy'inzu yimanitse mu kagozi yiyahuye yapfuye umugore wa nyakwigendera witwa Murebwa Yire Safira mu gitondo cya kare ngo umugabo we yabyutse ajya kuvuga amatangazo yuko ngo uyu munsi baza kugira inama ku kagari ariko ngo uyu mugabo yarasanzwe ari umukangurambaga muri uyu mudugudu wa Karehe ashishikariza abaturage kuza kwitabira umuganda gusa ariko ngo nyuma yaje abaza umugore we nimba yaba yigeze yahura ihene uyu mugore ngo mu gihe yari agiye kwahura ihene yatunguwe no kumva umwana we ngaza arira cyane amubwira ko ngo abonye papa we yiyahuye yimanitse mu gisenge cy'inzu yapfuye azindutse rero ubwo nanjye nsigara nihura amatungo mu nzu niho rero igihe ndavuga ntiruka njye guhinga umugabo nagiye nsanga ariho arahinga amaze guhinga arambwira ati se ihene uzisize hehe niwe ntizisize hara mu ishyamba kwa Ruzindana ati se hari ubwatsi nibyo aribyo byose nubwo nta bwatsi buhari umwana nsize hari ikintu ndiho kumubwira noneho ndategereza ndavuga nti umugabo akavuze ko agiye kuzana ihene akaba ataza bigenze bite ntagumya ndihinga ndavuga nti yenda ahuye n'abagabo bagenzi be hariho waraganira mukanya gatoya ngiye kumbona umva umwana araza ariko uriya mwana w'umuhungu w'imfura ye araza ati wegama ati papa ari manita ukambwiye ko agiye kuzana ihene n'ibyo se ubwo nanjye nzamutse nirukanka nsanga abantu buzuye hano ndebye mu nzu nsanga umuntu yimanitse gutyo bamwe mu baturanyi b'uyu muryango bavuga ko ngo intandaro yo kugira ngo uyu mugabo yiyahure byaturutse ku makimbirane uyu mugabo yari afitanye n'umugore we gishoboye kubana n'umugore we kubera amakimbirane ya buri gihe ataho kugira ngo tuzagirane n'amakimbirane ashobora kubyara urupfu yajya kuba iwabo nanjye nkaba iwanjye mu bishoboka munyamakuru nanjye ngusubize sibyo kwiyahura ni icyaha kitajya kibabarirwa no ku mana kandi kwiya ku buzima utarabwihaye nacyo ni ikindi kibazo uno munsi wa none nubwo tuva indimwe nkaba nagize intimba n'agahinda yuko mbuze umuvandimwe ariko yakoze igikorwa cy'ububwa
Murebwa Ire Safira umugore wa nyakwigendera kwa mubaje nimbi bya abaturage mu mutunga gato cy'ibyaba ari byo byo kuba aturuga kagenda mu mugihe yagiye kubwiriza ubutumwa avuga ko ngo nta kibazo cy'amakimbirane yigeze agirana n'umugabo we ndetse ngo bari banabanye neza ntacyo nzi ndo kwari dufite gisebye je nibwo yaje avuye muri tubura arambwiye ambwira ikibazo cy'amafaranga ndetse ni kibazo ngo niba ari bimwe 20 Iki kibazo cy'icyatubura nicyo narinze yarafite mubwa ntari kujya wihangana ndi kwihangana nibyo byambi Abaturage batuye muri aka gace bose bagaye imyitwarire y'uyu mugabo Nshimye Mukiza Emmanuel uri mu kigero cy'imyaka 47 wafashe umwanzuro nk'uyu gayitse wo kwiyambura ubuzima maze akiyahura bakavuga ko ngo ibibazo byose yakagize atari kubikemuza umwanzuro nk'uyu wo kwiyambura ubuzima gishoboye kubana n'umugore we kubera amakimbirane ya buri gihe ataho kugira ngo tuzagirane amakimbirane ashobora kubyara urupfu yajya kubi wabo nanjye nkaba iwanjye Burya shitani n'umugome kandi umuntu ni mugari Yego Ubwo shitani ari umugome kandi umuntu akaba mugari uko byagenda kose ntawamenye ikiri mu mutima w'umuntu Iyo umuntu se kibi yamuteye agahitse kuko ntagari imbuto nziza yabibye Yego tebe Ariko nubwo atari imbuto nziza yabibye ndumva uyu mudamu ataba ikibazo cyane kuko kugira akoraga bikoraga ku mugaragara Byongeye uruhugu Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru ubwo twageraga mukuru wa nyakwigendera yihutiyeza kureba koko muri umuntu we yaba yiyahuye ariko inzego z'ibanze zimubera ibamba zizanga kumwereka umura ambo wa murumuna yeze ubwo baje kumuturisha maze bamubwira ko nginzego z'ubuyobozi zindi niziza kuhagera baza kumureka maze akabasha kureba umurambo wa murumuna we kwarinze tuhava na rwego rw'ubuyobozi na rumwe rurakahagera uretse irondo ry'umwuga ryo muri aka kagari ka Bunyogombe ryari ryamaze kuhagera ariko nta rundi rwego rw'umutekano na rumwe rwari rwakamaze kuhagera uyu mugabo Nshimye Mukiza Emmanuel basanze yimanitse mu kisenge cy'inzu yimanitse mu kagozi yapfuye asize abana batatu bakiri bato ariko abaturage bagatunga agatoki yuko ngo uyu mugore ariwe waba wihutishije urupfu rwa nyakwigendera bite nuko ngo uyu mugore ngo ngahora ajya gusenga ndetse ngakirwa mu nzira abwiriza ubutumwa yuko Yesu ngagiye kugaruka ariko ntabashe kwita ku nshingano z'urugo rwe maze ngo uyu mugabo agahora avunika umunsi ku munsi ajya gushaka ibyo agaburira abana be ndetse ngakaba ari na wirirwa mu mirima ahinga iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'amajyepfo karere ka Kicukiro murenge wa Gatenga abanyeshuri biga muri kaminuza ngo bakubise igisambu cyari cyabibye kugeza kitabye imana iradukunda rero mu gihe cy'isamunane n'iminota 2 niho numvise induru ivuga urabona ntabwo ugenewe kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze ariko nyine abo mbana nabo nabashije kubabwira Nabo ni umukecuru abura ukuntu abigenza aragumye turumva. Yereje mu gitondo rero ngiye kuri butike ruguri nsanga intumbi byaryamye hano. Mu masaha ya saa 8 n'ijoro nibwo abaturage batuye mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyanza mu mudugudu wa Taba bagiye kumva bakumva ngo induru iravuze. Bityo ngo ni abanyeshuri bigaga ibisambo byari biteye bityo aba banyeshuri bakabasha kwitabara ariko amamashini bari bibye yose n'ubundi bikarangira bayajyanye gusa ngo mu bisambo bitatu byari byateye uru rugo bibiri muri byo byabashije kwiruka umwe warusigaye bakomeza kumwirukankana aza gufatwa n'aba basore bagera kuri babiri bari bamaze kwiba birangira abarwanyije Ngo mu kurwana baramukubita birangira iki gisambo ngo kiyasize ubuzima nk’uko aba baturage bahageze mu gitondo cya kare ngo basanze umurambo wa nyakwigendera uri muri aka gace hari saa sita kuko nari narasinzira hakiri kare nyine noneho mu masaa sita n’igice ntangira kumva abantu bakomeramo hano mu gipangu noneho saa munani ngiye kumva numva umuntu amanutse yirukanga n'imirindi bamwe bakomere bariya babibye bakiri ruguru bakomera ruguru umwe yirukanze agezemo hari ahepfo bari abaturuka ruguru bamufata ahita avunikiramo hari abantu baramufashe niko kumuzamura nyine nanjye mu gitondo mbyutse nje musanga hari ruguru ariko nago bamusetse nyine yari yapfuye ari ku rudo rureba ko ngenuye mu bice byo hepfo
umuntu agwa hano hepfo bavuga ko umuntu yapfuye nanye nabyumvise gutyo ko nari nkiye mu kazi bitewe n'akazi nkora ntambutse avuga ngo hano harapfira umuntu ariko umuntu mu by'ukuri amakuru ye nuko yapfuye yaragiye kwiba ahantu bagenzi bari kumwe baratoroka undi arasigara nyuma aramwirukanka nani bwo yavunikiye hano hepfo avunikiye hano hepfo abandi bazamwataka abandi yaragiye kwiba bari bagenye n'amakompyuta yabo n'abana b'abanyeshuri birangira bavuga ko bamukubitiye hano hepfo amakuru ariho nayuko ngo yakubiswe n'abo bana b'abanyeshuri abo ngo yibye amakompyuta babari ibyo amakompyuta ko babagenzi be batorotse hasigara uwo nguwo nabi ngombwa ko bamufata bugwate bitewe n'uko ari bo bari busigaye ntabicikanye ayo makompyuta bari bajyanye baracikanye rero nk'igihe cy'isaha 8 n'iminota 2 niho numvise induru ivuga urabona ntabwo ugenda kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze ariko nyine abo mbana nabo nabashije kubabwira nabo ni umukecuru abura ukuntu abigenza aragumye turumva ngereje mu gitondo rero ngiye kuri butike ruguru yisanga intumbi byaryamye hano ariko mu bishoboka yabasanze ngo mu nzu uko yikinguriye yikinguriye abasanga mu nzu ubwo biba ngombwa ko nabo bitabara aho byumvikane ko yasanga umuntu nkanjye mu nzu Aba baturage bakomeza bavuga ko aba basore b'abanyeshuri uko ari babiri ngo leta yagakwiye kugira ikibafasha ngo kuko n'ubundi ngo bitabaraga umujura ntabwo twabashe kumumenya kuko apfira muri korodoro ngiye bitewe n'amasaha ntahiraho ntabwo nabashe kureba isura ye ariko nyuma aho polisi ziye na ribu n'iki nabashe kubona isura ye wabonye utamuzi nabonye ntamuzi byabereye aha ngaha rero twe twabyakire nk'isomo uko ibi bintu ni ibintu bisanzwe bibaho rero aba basore kwa birwaniriye mu by'ukuri kuko kano kanya nubwo ndi umugore ntabwo umuntu yaza nsanga mu nzu ngo ne kutirwana afite imbaraga bari abana rero bararengana ahubwo ikibazo n'abajura dufite ubu ngubu gusa ntituzi aho bituruka ntituzi ngo bigenda bite ariko abajura dufite kano kanya nanjye nubwo ndi umugore mfite kwirwana nakwirwanira nta mujura wantera afite imbaraga ngo ne kutamurwanya icyo mfite nakimukubita na ntari bi kuko nabo yari gusanga mu nzu ntiyari kubakiza yari kubahitana Nese umuntu agusanze mu nzu ari wowe wakora iki abyakiriye nk'umuntu witabaye yitabaye kuko nawe nta buzima yari kuhakura yari kuhasiga ubuzima nyirurugo mu gutegura iyi nkuru umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageraga aha habereye ibi bibazo abanyerondo bo mu murenge wa Gatenga bamusabye kudacana kamera yewe banagerageza kuyimwaka ariko kubw'amahirwe uhagarariye polisi mu karere ka Kicukiro arahagoboka BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa wo mu murenge wa Gatenga gusa ntibyadukundira ariko nanone banenze imyitwarire ya abanyerondo bari muri aka gace uburyo kibabangamiye itangazamakuru kuko kugira ngo tube twagera ku nkuru byaje kutugora cyane ndetse bagashaka no kutwaka ibikoresho by'itangazamakuru aho basaba ko ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ngo bagakwiye kuzajya bakebura aba banyerondo bakamenya uburenganzira bw'itangazamakuru ndetse n'akazi baba bashinzwe muri rusange gusa aba banyeshuri uko ari babiri bikekwa ko ari bo bakubise iki gisambo mu gihe bari barimo kwitabara bikarangira cyasize ubuzima bahise batwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngendije Khami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali nyuma yo gukomeza kumva mwe mu bayobozi bakurwa mu nshingano bari barahawe mugenzi wacu ibarushimuhwe bihoki Kevin Kriya yaduteguriye ikigeranyo kigaragaye bakurwa muri izi nshingano uku kweguza abayobozi b'inzego z'ibanze by'umweru kubiganjemo abo mu turere two mu ntara y'iburengerazuba kugeza no kuri guverineri w'intara uherutse kweguzwa ku munsi w'ejo kwatangiye ku itariki ya 10 ugushyinga 2020 ubwo haherwaga kuri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney ku itariki 27 Kanama umwaka ushize ubwo umukuru w'igihugu yakoreraga ingendo z'akazi mu turere dutandukanye turimo akarere ka Ruhango ndetse na Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo akarere ka Nyamasheke ndetse na Karungi mu ntara y'iburengerazuba bimwe mu bibazo umukuru w'igihugu yakiriye harimo Nicyamuhizi Anatole wavugaga ko yarenganijwe na Banki Nkuru y'Igihugu ifatanije n'abandi batandukanye bitewe n'inzu yaguze ariko akaza kuyamburwa iki kibazo umukuru w'igihugu yagishinze Gatabazi Jean Marie Vianney ndetse amuha iminsi atatu yo kuba cyakemutse gusa Gatabazi Jean Marie Vianney yaje kumvikana mu rubanza rwa Muhizi Anatole mu ntara y'Amajyepfo ubwo yaburanaga mu rukiko rw'ibanze rwa Gacurabwenge iki gihe Muhizi Anatole yavugaga ko yababajwe no kuba umuntu uri ku rwego nk'urwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu aho kugira ngo amukemure ikibazo ahubwo yaragiye akamuhindura umunyacya kuri televiziyo y'igihugu nawe yakwaka umwanya kuri iyo televiziyo y'igihugu kugira ngo yisobanure akaza kuwimwa
abwira umucamanza ati ibi byose ndi kunyuramo ndi kubinyuzwamo na Gatabazi Jean Marie Vianney atatinyaga kuvuga ko yamugambaniye. Uretse iki kandi hari n'ibindi bibazo byinshi bigiye bitandukanye muri izi ngendo umukuru w'igihugu yasanze byaragiye bigera kuri Minisitiri Gatabazi Jean Marie Vianney nk'icy'abaturage baturutse mu karere ka Rusizi bagereje ku mukuru w'igihugu mu karere ka Nyamasheke bavuga ko bambuwe nyamara Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yabazwa n'umukuru w'igihugu agasanga iki kibazo yarakize akamusaba kugikurikirana. Nyuma y'amezi abiri gusa y'izi ngendo umukuru w'igihugu yaje gukura Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney kuri izi nshingano amusimbuza Musabyimana Jean Claude. Nyuma ya Gatabazi Jean Marie Vianney hagiye hakurikiraho n'abandi bayobozi batandukanye barimo n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu. Si uyu gusa kuko na nyuma yaho komite y'akarere ka Rutsiro yaze gusheshwa maze aka karere gashyirwa mu maboko ya Murindwa Prosperi wari uturutse muri Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Nubwo hatigeze hagaragazwa zimwe mu mpamvu zatumye Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yirukanwa kuri izi nshingano, ahanini cyari kiganje ku kuba abayoboraga aka karere bari bafite ikimenyane ndetse bafite n'aho bahuriye na Minisitiri Gatabazi Jean Marie Vianney biturutse ku birombe byacukurwagamo amabuye y'agaciro ndetse n'ibyacukurwagamo imicanga. Iki kibazo kandi cyaje kugera no kuwari umuyobozi w'intara y'Iburengerazuba Bwana Habitegeko François nawe wirukanwe ku munsi w'ejo. Bivugwa yuko nawe hari uburyo atumvikanye na njyanama y'aka karere ka Rutsiro mu itangwa ry'ibyangombwa byo gucukura amabuye y'agaciro cyangwa se ibindi birombe bicukurwamo imicanga ndetse n'amabuye. Byavugwaga yuko hari bamwe mu bayobozi babifitemo ukuboko. Nyuma y'itangazo rikura mu nshingano Guverineri Habitegeko François mu kuba umuyobozi w'intara y'Iburengerazuba k'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'ubutaka, nyuma y'iri tangazo ryasohowe n'ibiro bya Minisitiri w'Intebe hasohotse irindi tangazo ryasohowe n'inama njyanama y'akarere ka Nyamasheke ryeguza umuyobozi w'aka karere Mukamasabo Apolloni. Ku wa gatanu tariki 25 ubwo umukuru w'igihugu Nyakubahwa Paul Kagame yaganiraga n'abavuga rikumvikana bo mu ntara y'Iburengerazuba ndetse n'intara y'Amajyaruguru, n'imbereho iminsi ibiri yuko hirukanwa Guverineri w'intara y'Iburengerazuba, umukuru w'igihugu yari yagarutse kuri bamwe mu bayobozi bahabwa inshingano zijyanye no kuzamura umuturage ariko bagera muri izi nshingano bakikorera ibijyanye n'inyungu zabo bibareba. Amikoro ubundi avahe cyangwa aya wabonye anganiki, aya wakoresheje muri ibi ni ayahe anganiki? Ntashobore kubisobanura. Undi utavuga wa gatanu uwe utazavugisha ukuri arabeshya, yaragiye akora ibindi bitandukanye n'ibyo mwumvikanye. Ntashobora kubivuga ngo avuge ati naragiye nkora ibindi tutumvikanye. Azaceceka gusa cyangwa ahimbe abeshye. Ariko mu by'ukuri yarakoze ibitandukanye n'ibyo mwumvikanye kubera ko biri mu nyungu ze cyangwa na mbere hose afite ukundi yarebaga ibintu. Abo bose ni abantu bari muri iyo nama. Abayobozi rero babishinzwe ku nzego zitandukanye babaza atari kuki ubwo agatangira agahindukira akavuga ba bandi oya uretse kuvuga wowe ndabaza wowe nk'umuyobozi kuko bariya bajya gukora biriya byose navuze biriya bitandukanye wowe wakoraga iki? Niba wari ushinzwe kubakurikirana gukurikirana ibikorwa kureba ko bihari iyo myaka itanu we wayimaze urihe ukora iki? Bariya batakoze ibyo bagombaga gukora birumvikana bakoze ishyano. Ariko se wowe ubayobora abantu bagukorana ibidakwiye gukorwa nyuma y'imyaka itanu ukaba uzi ko uzavuga iki? Uzavuga ngo byagenze gute cyangwa we wakoraga iki icyo gihe waricaye gusa? Ariko ntabwo ari gusa kuko nabo n'uwo abari mu bandi ibya rusange bagenda bakabigira ibyabo ku giti cyabo.
Ku itariki 9 Nyakanga 2023 mu Kinigi habereye umuhango wiswe uwo kwimika umutware w'abakono. Nyuma ya umuryango wa FPR Inkotanyi wasohoye itangazo uvuga ko icyo gikorwa kigamije gucamo ibice abanyarwanda kidakuriye ndetse n'abakigizemo uruhare baraganijwe basaba imbabazi kugera no kuri Vice Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe wa Sena Nyirasafari Esperance. Perezida Kagame avuga kuri ingingo yavuze ko umuntu uz'amateka y'igihugu adashobora kuyafata mu buryo bworoshye, aho yagarutse ku rugendo rwo kongera kubaka u Rwanda ndetse no gusigasira ubumwe bwabo, abaza uburyo uyu munsi hagira umuntu ushaka kubusenya. Iyi ngingo kandi nayo yabaye impamvu muzi yo kwirukana bamwe mu bayobozi batandukanye mu ntara y'Amajyaruguru, barimo abayobozi b'akarere ka Musanze, akarere ka Gakenye, akarere ka Burera, bihera kuri Gitifu umurenge bigera kuri guverineri w'intara y'Amajyaruguru Nyirarugero Dansira wahinduriwe inshingano. Umukuru w'igihugu yavuze ko nyuma y'imyaka igera kuri 30 igihugu kivuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, nta muntu ukwiriye gukinisha gusenya ubumwe bw'Abanyarwanda. Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali. Reka mbashimiye mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, naho njyewe ndi Marie Paul. Niyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.